Umwana wanjye mugize ute, mugabo we? Inzamutumye iri hehe? Rero kiba ikigome kibaza inzoga. Papa, mpaye ibiryo biri mu rusenda. Mana we! Ariko se ibintu bamuzaniye iki? Mama wa mutishari. Bereka kandi nta n'umutima agira, amara. Jewe sizi ibijyanye nze nsanga yabiriye, wajya ubakaga kugira nimba utamuga. Urabona ko ruswa umwana azajya agira. Uba wanze kumugaburira uri nyina. Kuki? Beni! Semuko, murakungura ibiki ko mbona wigunze? Byagenze biteze? Mwana wa? Byakugendekeye gute ko mbona ntazi? Ngaho igira hirya wicara umbwire. Ariko nanjye ntabwo. Ndashaka none wicare hano hasi. Basize amahirwe ndakubonye. Ntiwabaye iki? Size amahirwe uraje. Ma, Mbwira mama, ndakumva. mbwira, mwarambyaye? Iyi narakubyaye. Warambyaye wamwita amezi 9? Narakubyaye rwose. Kubera iki rero njye nafatwa nk'umwana hano muri runo rugo? Mwana wanjye, agufata nk'umwana ariko. Wowe ndabibona urandwanira inshuro nyinshi. Kubera iki papa mfata kuriya? Pe. Unyumve ibyo nkubwira kandi unyizere nk'uko ndi nyuma. Mama, maze kuruha, maze kunanirwa, hanze. Ndashaka njyewe umbwize ukuri akantu ku kandi, kuko baravuga ngo nta kabura imvano. Ntabwo papa yakwitura ngo amfate ankure mu bandi bana, amfate kuriya nta mvano yabyo. Rero deni aho ngeze aha, mama, ntabwo uriya ko umaze kuba mukuru. Erega nanarambagizwa, rega ngaho mbwira ukuntu nazazana umukwe muri urwo rugo ruba rumeze gutya. Rero ndashaka umbwira akantu ku kandi, akantu ku kandi. Nyine reka nkubwire kandi nkubwize ukuri, nimba unyizera uzi ko ndi nyina, ntabwo wemera ko ndi mama wawe? Ndabyemera. Okay, nimba wemera ko ndi mama wawe rero Ariko ikibazo mfite ni kimwe, mama. Reka nkubwize Hari igihe ukuri. rimwe na rimwe papa agira kuriya, wowe ukagira nkaho utabyitayeho. Ese mwana wanjye, ndasenya waze nkabanza nkagusobanurira? Ntacyo. Sibyo? Hama ninsenya nkasuga umugabo wanjye, byo biragushimisha? Ntabwo byanshimisha. Okay, reka nkubwize ukuri rero, sibyo? Njye na papa, nubwo ubona muri uru rugo haboramo intonganya, twarakwibyariye, ariko mabukwe bitewe n'imyumvire agenda amushyiramo ngo ntimuse, niyo mpamvu umugabo wanjye ahora abyibazaho, hagahora intonganya. Ariko ndabizi neza uko iminsi izaho gukura hari ikigenda gihinduka, gusa wowe wamaze kubyishyiramo. Ariko ndagusaba imbabazi mwana wanjye, wirakarira so. So urabizi ni umuntu winywera agacupa akagenda, mama akamukubitamo ibyo amubwira. Ntabwo ari ukukwanga, turagukunda Oya kubera imfura mama, yacu. ntabwo wambwira ukuntu nakuze niga nkaba ngejeje aha ngaha. Se mwana wanjye, ko turi abakene? Ubuzima nabaye bwagizeho ingaruka, mama. Nyine ni ubukene, none se mwana wanjye dukora None iki? se iyo nafatwa kuriya nanjye nakabaye nsoje Ubu se segonderi ubu nk'abandi ngubu bana? nambaye gutya, nicaye muri Ntabwo aka rero ushobora karuri kubyemera. ari uko mbyishimiye, mwana wanjye wakoze? Ndagushinja ikosa rimwe. Oya, Wowe nk'umubyeyi wirira, w'umumama wakoze wirira. iki? Nk'umubyeyi w'umumama. Kandi nyiri iruhande rwawe, ndetse nigeze nguta inkoni nakubiswe ntabwo uzizi? Nigeze mva muri uru rugo? Kuki nemera gutotezwa ku bwawe? Kuki nanga kugusiga nkaruhana nawe se? None ugeze mu rwego rwo kumva ngo njyewe ntabwo Byari ngukunda. burute, byari burute Ndaguta nkagenda. Byari burute mukanda, wenda Abagabo nari bube barabona mu ko rundi rugo nimundebe rukeneye n'umwana umwana. nibyara ibyo atangiye kunkora, ubu ugiye kumfatanya na so. Agufatanya. Ngira intonganya zazo, Reba njyewe ukuntu n'intonganya nambaye. zawe. Reba ukuntu nambaye, reba umukobwa wavize iki gitenge Ariko ibaze nifubitse. impamvu wambara gutya, isabune so ayigura, ahubwo nawe Ese utangiye wakabaye kwitwara ibyo bintu nabi. binsobanurira? Kubikubwira uri mukuru, ukwiye gufata isabune ukamesa isabune mu rugo. Mbese Yarabuze. Muba mwabikunze. Mwana, Uyu wagira hari ikindi kintu uri uyu mwenda kunginga. wambaye irangamuntu, muba mwakunze ko nagafata. Mwana wa ninza nta myenda iri mu nzu, basanga nta myenda irimo, cyangwa ufite ikintu ushaka uri kunyenga? Mbwiza ukuri, ndeba hano umbwire impamvu uri kunyakana ko nari nyuma. Gukinga. None kuki njya nkubwire ukuri nkanyuka ukaba udashaka Njye kunyumva mfite rero? agahinda kenshi. Ako gahinda kihangana n'ubukene twabayemo. Mama, Kuba ndumva ndi nawe ubaye nka umukene. papa. Turatangiye tuganira kugira ngo nsobanure. Ni uko utari gushaka kunyumva. Ntawe None se ndumva. nkora iki? Nimwe mu bakobwa abana bubu nawe mwe musigaye musetsa. Sorirwa ku nkeke akanuka, ndajya kujya bakabinjira mu maso ngo narakuzanye kandi narakubyaye, nawe abizi. Uragira nkora iki ubundi wowe? Ntabwo byoroshye mwana wanjye, kuba umukene nicyo bimara, ariko byose bizashira. Ntabwo ari ukuvuga ngo Ariko ndagusezeranya akantu kamwe, ngiye gupagaza ahantu nabonye akaraka. Nibicamo bikamera neza, mwana, ndagusezeranya ko ujya kwiga. Ikibazo. Kubera ko Imana tujya kwiga, ndabigusezeranya, ugure na twa twenda tugezweho, mwiteho. Ariko se urabona muri iyi minsi tubanye neza, utabimubwira uceceke. Intambara se yaje agacupa sinamushobora. Karangiye kubika Twigire mu ibanga nzu tujye ibintu gushaka byanjye ikintu se. cyo kwira, mwana wanjye, twigendeshere. Twigire mu nzu tujye dushaka icyo twirira, ndabona ko none atarataha hasi mu gihe amatabi. Chéri, uretse se kamera. Ubwo ikifata ese ko Ko mbona yambukishijwe wibyimbije, neza ra? mbona wibyimbije habaye iki? Bitari bunansubize. Ese paname nkubaze, intonganya ziri mu rugo ziguterwa n'iki? Izihe ntonganya? Intonganya ziri hagati yanjye nawe bituma uyu mwana ari kuba yirwa arira arira ahantu hose ageze. Ibaze ko ndi kubyumva nawe ngo umwana si Hano hari uwanjye. abana benshi. Navuze Naomi. Nawe. Naomi, kuki iteka muvuga ngo si uwawe? Uyu mwana uramuziza iki, uko ubizi ko ariyo Ubwo ni mfura se yawe? Ikigaragaza ko ari wanjye ni iki? Ni uko twamubyaranye. Isura se, uburebure se, uretse ariko. Nyoko nyine Mbese akwishe mu mutwe. Urebye njye nawe, uwo ni wowe wafitanye isura rindi. Ayifitanye nawe, mbese njyewe uranasa nawe? Njyewe iyo nzaba icyo ni kimwe, wowe uri igigabo, uriya mwana ubona asa Bazi nawe. se ni muremure nkanjye ako? Reka nkubaze. Areshya na nyina, ndabyemera, ariko buriya bashiki bawe ni barebare. Reka nkubwire. Ehe. Sibyo, nta nubwo mwemera ariko. Oya, njye ndabyemera, kuko utamwemera ari uwawe, njye ndemera kutabapimisha. Hari Abandi ikibazo bose se? ko mbemera se? Hama nusanga ari uwawe rero? We nusanga atari uwanjye bizagenda bite? Ubwo nyine nawe urabyumva, ariko se gute kandi njye mbizi neza ko ari uwawe? Ese nta nubwo ujya kungaburira? Aho Mbona nza ko aho ninjira no mu uvuye nzu. wiyambitswe gutyo, agenda bakugaburira. Ubundi si ubushati bugufunze gutyo bwambara kangahe? Agera wambaye ibitenge bitameshererwa unano n'umushwana n'umwana wanjye turi kubiririramo, wambaye ipantaro. Uretse gato, hari ubwo burara. Ubu se ubu nariye iki? Hari ubwo Ubu bwirirwa. nariye iki? Ubu wajya mu nzu asanga nta biryo birimo. Bahamagara umwana barebe. Umwana wanjye yiriwe yigunga, ari kurira, amaso yatukuye. Ese undi yagiye? Nawe yagiye? Namutumye kuvoma none hari umukozi tugira. Mubwire Si we fura? Naza yongera Kari we asubireyo. nyiramiruho nka nyina. Umva Ahangaha. se, naza yongera asubireyo, ndashaka amazi menshi. Ugiye kwenga se? Genda aho wireba bayaguhe cyangwa bayakuhagize. Amazi menshi yo kugira utese ko mbona usigaye wagize agasore da? Twebwe abakecuru turashaje. Ha, amaherezo yawe ni ayahe, muhu? Sa n'imenya itagiye kuza ubundi. Ariko nimujya mundebera ako nawe kari we nyiramiruho ari he? Nongere ni aje Wagiye aza se? kurwanirira. Wagiye se? Oya, aza kurwanirira. Wagiye? Aza kurwanirira. Wenda arampa pole. Ahubwo muzajyana. Kuyubaka se nyirago? Ibyo Nakubyare twasezeranye ntabwo Wazanye nzajya. iki? Wazanye iki? Si ibi bitenge wazanye? Eh, Hari ikindi kintu wazanye? Reka nguhunge. Hari ikindi kintu wazanye? Reka kandi wa mugabo we. Muzasohoke mujyane. Ariko Sibyo? basi mugabo mwiza, basi. Muzasohoke mujyane. Nese umwana umwe basi ngo mbabarira rwose basi, bari abana tubare, basi mbabarira, sibyo? Basi mbabarira. Naomi, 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 c'est quoi? Nyine asheri. Ndinjira cyangwa nsubira aho mvuye? Mugabo mwiza, basinjira. Ndapfuye we. Ivete, hagize umuntu uza akanturara. Wa mugore we, ntabwo ndya. Mugabo mwiza, reka mbizane, narindi gushaka ka gasenda. W'amasaha ngaho Naje, mugabo mwiza, akujya umenya ko nanjye muzirikana ariko chéri wanjye, akira chéri, akira nguwe n'agasenda. Kirahano. Gusa wa se mana yanjye. Siko wagize nk'ingurube hano mu rugo iwanjye. Gute se? Ntabwo Kabiri kangahe ndera nagutekeye. kabiri kangahe ndera mu isoro? Naguze amasaha nangahe? Nagiraga ngo bitaba bihura, ariko nyine ariko nawe warampabije, mba nanabyibagiwe, ariko chéri, nzajya Kandi urubura. kubiza. Zana isahani se nyine. Nyine. Akora ibiki gihe wagira ngo iki kigore cyane agiye. Umugabo mwiza, isahani nayizanye. Ijyana uzayigaburira, genda uyogorere abana ese ubu ngubu. None se ubu ngubu nta kindi yagufasha, chéri? Ni ukuri reka nkakubwira, ariko ushaka kunanyumva, sinatetse neza, chéri. Ariko aho wiriwe niho ho koko ubu ngeze nawe. Wambitse kumena umutwe nk'iriya, nakubujije kumena umutwe. Nimba ndi kurya ubu nibyo yatesheje amazi, ariko wagira ngo ndapfira mu gishanga. None sinabuze ko amazi kuri robine yabuze, ari uko imvura imaze iminsi iri kugwa. Wajye pfiri. None sinabona najya kuvoma n'uzani kwa Roza nyine. Ntabwo genda kuri ya butike baguhe Primus nzanire kandi baguhe. Kwa Joni se? Suhaze se nyine, suhaze urizakwirukana, shake n'akana gatoya kandi ubanguke. Kajya gushaka bya mugabo ndaje gakonje. Banguka naramara ibiryo. Ikonje. Ikonje. Ndaje. Cya kigore wagira ngo ntabwo cyumva. Barakinkangisha Nawomi, Nawomi, Nawomi se, Nawomi, Nawomi ni inzira ijyayo atanahari. Ntabwo ajya arya urusenda. Nganze mwereke. Barakora cyane rwagezemo kuko nongeremo cya kigore. Naomi, Naomi. Karame pa. Ako si jye mba naguhamagaye ntabwo wumva. Papa, mba nakumvise, nari ndimo ndaza. Uvuye kuvoma yo kumfasha ngo bajye kuvoma? Nanagiye mu kabande. Mu kabande? None umutwe warushye? Warushye. Ndumva wananitse ntumuneke neza neza. Uzi ukuntu ko ngura ni byiza pa. None nkoreho. Erega ndagukundira umwana wanjye. Uzi kandi nari nzikumbuye pe. None se ntabwo ubizi ko igihe giciyemo umunsi ubu. Urishimye cyane no kwambarira foto. Wow, thanks. Bivuze ngo narwariye? Ntabwo ndariye, ndashonje. Ndashonje, niriwe turwanira amazi. Ariko buriya ngira ngo urabizi. Buriya nyoko kuki anyicishije abana inzara? Acha twisangire mwana we. N'ubundi usangira bimaze kurya ntacyo twisangirira. Yego. Kuwa mbere njya ku ishuri. Naho ubundi biriya akaba ari agaciro mu mwana wanjye rwose. Shose. Mbese ntabwo uzi ko uri mwe papa. Papa, uzi ko uri kuntungura. Uzi ko marayika abaho, marayika wakumanukiye. Ako noneho. Kuwa mbere uzajya nzanaguherekeza mugezeyo buri. Ndumva ndi nko kurota. Se ya makaye ntabwo yuzuye. Njye no kugurira n'ikayi. Ako ndakugurira imwe. We, ubuse birashoboka. Ndakugurira ikayi kwa mbere. Ubuse ni njyewe. Ahubwo nureba. Kuwa mbere. Benita ntazagusige. Ndumva ndimo nko kurota. Noneho ubara amakaye ukeneye uyabare yararanyakuguriye. Nibyo se? Erega nanjye ko yarandembeje. Byango ni yaranyweye iyo kotsa. Yakigore. Reka njye pe. Ereri. Ariko papa. Ayiki. Kuki uri umugome? Ese ubaye iki? Kayoberwa zimuha zikuye. Izihe se habaye iki wowe? Ntabwo uzi ko umubiri wanjye udakurana n'urusenda. Narakubwiye inda yawe. Pa, ntabwo ubizi. Uba uvuye kuvoma wabona aho unyuze ugatora gusa Pa, ntabwo ubizi. Ubwo ntibakuroze. Ntuzi ko iyo ndiye urusenda mfungana n'ikamerera nabi. Uguraje uneze nyoko. Uguraje uneze nyoko. Pa, ntabwo nzi ko ariwe wakora ibi. Bya nyabyo se? Ikigore ntabwo kirazara. Bya nyabyo? Uryamye aho ngaho. Uryamye aho karaje. Napfuye ma, napfuye. Papa aranyiciye. Papa, wanze ni wa muti njya nkwe nagize ararije wanabaye papa. Kirazara. Ndimo ndapfa papa, wanze ni wa muti. Nyoko araje ntabwo nzi aho yamubitse. Nyoko araje. Mera neza araje nyoko. Papa uri umugome. Nyoko araje ariko ntabwo nzi ko ari mu rwinshi. Nta juru uzabona. Ntabwo nzi ko ari munsi na Nta juru uzabona papa. Nari nashyizemo gakeya ndimo ndari. Ntabwo nzi ko ari rwinshi. Ikigore kirego cyo kigo. Chale, kari sanare. Mama. Hano. Ubaye. Mama. Umwana wanjye mugihe ufite mugabo. Inzamu tumiri he? Ntabwo kibaye ikigome kibaza inzoka. Papa, mama ibiryo biri mu rusenda. Mana we. Ariko se bamuzanira iki? Mama, mutishani. Mama. Berereka kandi nta n'umutima agira amara. Jewe sizi ibijyanye nze nsanga yabiriye. Wajya ubakaga kugira nimba utamu. Uba wanze kumugabura uri nyina. Beni. Mama, ndapfuye. Ako cy'igikobwa